mu buryo umuntu aba yicaye asutamye ari gukurura iyo myanya igitsina hari uburyo cyiyongera mu buryo bw'uburebure ni ukuvuga rero ko bifite akamaro igitsina cyiyongera mu buryo bw'uburebure mu gihe umuntu aba ari kuyikurura iyo myanya amanura ari kuyimanura hejuru y'igitsina ho hariyongera harazamuka none tugeze ku ngingo yo kunyara k'umugore mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina nkawe tantine kunyara k'umugore mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ubivugaho iki kunyara k'umugore mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina dukunze gukoresha ijambo bita amavangingo mu buryo bw'ikinyabupfura no kubaha igikorwa ni ukuvuga ngo ni igikorwa kigomba kubaho ku mudamu igihe ari gukora imibonano mpuzabitsina n'umugabo we kandi bishimanye bombi icyo gikorwa kigomba kubaho akabona amavangingo cyangwa ayo twita amatembabuzi ayo matembabuzi aturuka he ni ukuvuga ngo ayo matembabuzi aturuka mu mugore ni ukuvuga ngo muri we aba agaragara nk'aho afite isoko yo muri we yihishe muri we iyo soko ikabasha kumeneka cyangwa gusandara igihe umugabo yinjiye mu gikorwa cyo gukora imibonano mpuzabitsina aya mazi ashobora kuza mu mazi igihe kingana iki mukora imibonano mpuzabitsina ni ukuvuga ngo ayo mazi umudamu wese agomba kuba ayafite ariko hari impamvu zishobora gutuma ayo mazi ataboneka ni ukuvuga ngo iyo washatse uri isugi uba ugifunze hose utari waguka ni ukuvuga ngo uwo munsi wakoze imibonano mpuzabitsina bwa mbere ntago ayo mazi ushobora kuyabona kubera ko iyo uri muri icyo gikorwa hari n'imitsi ibasha kubanza gucika ni ukuvuga ngo iyo mitsi iyo ibashije gucika biba bisaba ko noneho ikizakurikiraho hazabasha kuboneka ya mazi ya soko nayo ikaboneka ni ukuvuga ngo mu gihe ku mudamu cyangwa umukobwa ufite amavangingo nyuma y'icyumweru aba abasha gutanga amavangingo mu gihe ari gukora igikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ese umugabo wese uburyo yarongoramo bwose bushobora gutuma umugore azana amavangingo umugabo uburyo yakoramo icyo gikorwa cyose yarongora kose iyo ari kurongora umudamu cyangwa se umukobwa nabo bajya babikora ni ukuvuga ngo ufite ayo mavangingo abasha kuboneka kereka ikirema nicyo kitabishobora nicyo kitayabona none nk'ibice umugabo ashobora kwibanda kugira ngo abashe kunyaza umugore ni nk'ibihe abanza kumutegura yamara kumutegura akinjira mu gikorwa nta urakaranyije n'undi ni igikorwa gikorwa n'abantu babiri bombi babyemera kandi bishimanye niho kigenda neza umuntu ankeneyeho ubujyanama ankeneyeho ubufasha nkorera hano mu Gatenga mu murenge wa Gatenga muri Kicukiro i Kigali mu kigo imbaraga z'ibimera mfite nimero ya telefone MTN ni 0 7 4 79 504 0 7 4 79 504 nimero ya Tigo ni 0 7 2 7 6 2 4 3 0 7 2 7 6 2 4
naho ngaho duba turi twakira abantu tukabaha ubujyanama tukabaha imiti tubafasha muri byose umudamu turamwakira umukobwa turamwakira umugabo turamwakira hari ufite icyo kibazo cyo kudaca imyeyo arasi tukabimukorera cyangwa tukamwigisha uko abyikorera hari udafite ayo mavangingo tumuhereza imiti turamusuzuma tumukorera byose tukamufasha ubuzima bugakomeza ntaheranwe n'agahinda.